Umurage TV. Nyuma yaho uyu munsi twakeneye kwegera abanyeshuri batandukanye ibigo bitandukanye, maze ngo tubaze inyiteguro ya dissertation izaba ku munsi wa nakazi rimwe, ndetse ngo twegere n'ababyeyi ngo tuve uruhare rwabo n'icyo basabwa niba bafite imyiteguro imeze gute. Twatangiriye ku kigo cy'Irundu, twegera abanyeshuri ngo batubwire uko babitegura. Batangira tubwira amazina yawe, ndetse ugatubwira uko mwiteguye dissertation y'akazi. Murakoze cyane. Je banita Cubero, ndayishimiye. Ni umunyeshuri wa Institut Irundu, niga muri technique agricole. Ku bijanye n'ikizamini cya dissertation dufite, kuzakora n'akazi rimwe, turaciteguye bihagije. Mu buryo bw'amakere twarabyiteguye bihagije, twarize programme zose zari zisabwe ku kigo, twarazize kandi twarazirangije. Twumva kuko turiteguye kandi duhagaze neza, twizeye kuko kizamini kizaza cyose tuzagitsinda. Ku munsi wa nakazi rimwe twiteguye kuzaja mu mikenke, dufite imbogamizi gusa nka zibiri. Imbogamizi ya mbere ni ikibazo cy'amafaranga ababyeyi nta bushobozi bafite. Icyo twasaba cyane ni uko babasha kudutera inkunga, baradusaba amafaranga twabwira ababyeyi bakavuga kuko nta bushobozi bafite. Ariko icyo twasaba ni uko babasha kuturihira, twasaba Leta ndetse n'abandi bagira neza bakabasha kudutera inkunga. Imbogamizi ya kabiri nanone dufite ni ikibazo cy'umutekano. Turatekereza kuko kuvanga no mu mikenke tuzakora ikizame biragoye cyane, ariko turasaba kuko Leta yabasha kudufasha ikazajana natwe, ikadushyira mu mikenke ndetse n'iminsi tuzamara turi mu kizamini kugeza tugarutse. Turifuza kuko yabasha kuducungira umutekano. Ni ikizogamizi intekerezo zikomeye dufite cyane kuri none. Twadusabye kuko mwazabasha kudufasha kandi mukabasha kujana natwe. Musabwa yabangana iki kuri buri munyeshuri? Amafaranga badusaba buri munyeshuri ni dolari 42 n'ibice bitanu. Niyo mafaranga dusabwa. Gera umwana w'umukobwa nawe ngo tubwire ku ruhare rw'abo bakobwa uko bari kwitegura iki kizame, ndetse birazwi ko mu minsi yashize, mu myaka yashize, abana b'abakobwa bagaragazaga cyane intege nke mu kwiga. Uyu munsi abana b'abakobwa mwiteguye egzame gute, ndetse mubona ko mwashyizemo agatege k'abakobwa? Sawaje w'amazina yanjye nitwa Francis Yvonne, ndi umunyeshuri mu kigo cy'Irundu, niga mu wa gatandatu. Muri ibi bijyanye n'ibyo kwiga, abana b'abakobwa kera twakaza twiga, twakurikizaga amashuri nk'uko bikwiriye, tugaharira abahungu, tukabigira nk'iby'abahungu, nk'aho abahungu ari bo batwigira mu gihe, nk'aho ari bo bafite kuzotubeshaho ejo hacu. Ariko ubu nyine twebwe abana b'abakobwa twisubiyeho. Ubu nyine ntakazi umuhungu yokora, ubu nyine umwana w'umukobwa atokora, habe n'akamwe. Ubu nyine abana b'abakobwa nibo babakurikira cyane, abafashe za diplome, abakoze za lisansi, ubu nyine nibo bafite utuzi ahari kuruta abahungu, kandi nibo baba bashakishwa, kandi nibo baba bakora cyane ubu nyine. Ariko ubu nyine abana b'abakobwa twese twisubiyeho, twahagurutse, twashyizemo imbaraga kugira ngo dushakishe akazoza kacu k'ejo. Ubu nyine n'abatarazumva bose babashe kuzumva kugira ngo babashe gukanguka, abari basinziriye bose bakanguke kugira ngo natwe tubashe guharanira ubuzima bwacu bw'ejo hazaza. Bene data bose aho bari hatandukanye, ndabakangurira kugira ngo babashe gukanguka, babashe kureba ubuzima bwacu bw'ejo hazaza. Ubu nyine umuntu kayishakira ubuzima bwe ku giti cyiwe, umuhungu utaguye kubeshaho ejo hawe, ubu nyine umuhungu karashakisha ubuzima bwiwe, kandi hari wowe nagusiga n'umugabo wawe cyangwa wowe n'umusaza wawe, yo gusiga ubuzima bwawe ukakubera nabi. Ariko ufite ubwenge bwawe, ufite akazi kawe, wakwibeshaho kandi ukabeshaho n'urugo rwanyu, ukabeshaho n'izindi gukazi, ututeranga n'amafaranga ugafasha n'abatishoboye, kandi uri umwana w'umukobwa cyangwa uri n'umugore ukabeshaho n'abandi. Nyuma yo kuganira n'aba banyeshuri, twakeneye kwegera bamwe mu babyeyi ngo batubwire uko bakira iki kibazo cy'imyiteguro y'abana b'amashuri bari kuzakora ikizame ku wa mbere, ariwo n'akazi rimwe. Ikizame cyitwa dissertation aricyo cya mbere gitegura examen d'etat. Hanyuma ababyeyi, amafaranga musabwa na Leta, murumva bimeze gute kuri ubu, imyiteguro yanyu imeze gute kugira ngo abana bakore ikizame n'akazi rimwe? Ubize neza bwana journaliste kutubaza iryo jambo. Jewe ku bwa mbere, amazina yanjye banita Mukizamirasa Nushendrake,
nje prezida wa komite wa kino kigo cirundu gukurikirana ni ijambo journaliste ambajije uko tubibona twebweho tubona barimo nta kubatagize bigishije abana nubwo hari mu bihe nyine bitoroshe bijya bitugizeho iminsi abana nabo turabareba ku maso tukabona abana bameze neza kandi twabaze bati turabyiteguye kuzabikora ariko tukaba dufite imbogamizi rero imbogamizi ni izihe na amafaranga amafaranga basabwa na amadolari 45 denuko none izo faranga ababyeyi bakaba bazibuze niyo mbogamizi duha tubona tugifite guno munsi ariko ibindi byo abana funze bariteguye n'abarimo nta kubatagize babanyura nk'uko bisanzwe hanyuma murabona ayo mafaranga uko muvuye kuvuga na amafaranga asanzwe ya leta buri mwaka nyine yo bakora ikintu kizamen ndetse n'ikindi kiza examen d'etat bahora bayatanga hanyuma mubona gute muri no myaka yashize ko mwa byakozwe uyu munsi none ni gute mufite ubwoba bwo kuyatanga mbo amafaranga abaho aragenwe muri leta yakose leta twebwe twahuye n'ibibazo tugera ngo leta rice ya tumarira ariko leta nyine gasa niturangaranye twebwe ku bushobozi ntabwo harabage badufasha muri imyaka nkinga itambutse nk'umuryango mahoro peace yagiye dufasha itubihira abo bana nungu ubu nico cifuzo kubasubira bakongera bakadufasha muri ubwo buryo kuko abo barihiye ubu nyine bageze kure abakomeje barakomeje nubu nico cifuzo dufite kubasubira bakadufasha bakaturira abo bana tukabona ko abo bana nabo uyu mwaka nyine bawutambuka nubwo urwanda nyamwinshi badashaka ko abo bana biga n'ubundi biga batabishaka ariko tukabona ko abana batambutse nabo n'indi nsinzi nayo nini cyane babadukoreye nico cifuzo cyacu turimo tubasaba ariko mwewe nk'ababyeyi murabona ko mushigikiye abana muri no myaka nubwo hagize habaye ibibazo by'intambara abana murabashigikiye kwiga ndetse mubona bari kwiga babyitayeho abana bariga babyitayeho habe n'igihe intambara yitokeje umwanya rwo wose ku manywa bayirukaho bariko bagaruka bakaja mu ishuri ariko ntabwo bigeze bahwema kureka n'ababyeyi barabibahatiye cyane kubikora barabikora cyane icyo nico kibazo dufite rero cyayo mafaranga nka kino kigo cirundi cyo iho nitombwe aho bakora ibizamini byabo ni hari mu mikenke ikindi kibazo kaba mu nzira rero aho babacisha baherekezwa n'abasirikare bagategwa n'abandi basirikare urumva aho iyo traje n'ahantu hatari heza ariko hamwe n'imana nyine zibayirongora tukabona baragiye kandi tukabona baragarutse n'ubundi bazagaruka ico twizera ko bizaba ariko ikindi kibazo nyine ico cyane nico cifaranga abasirikare bo boneka babaherekeza ariko ifaranga zitabonesega ikizamini ndicyakora nitwaje ikundiro y'umakire nigira kuri estetike ivumu ikizamini turaciteguye cyane kandi ikizamini kuciitegura si ugufata si ukurema gatanu cyangwa se ngo muje muri centre duhure tukorere nyo ikizame turaciteguye cyane tuciteguranye matiere ni ukwiga ugafata ikayi ukiga nicyo twiteguranye matiere ikibazo kigoye ya kugira ngo tuzogere kuri egizame ni amafaranga ni nk'ayo mbogamizi dufite ariko ikizame turaciteguye cyane turi capable kugira ngo tuzakora ikizame turi tayari na matiere twarize aho tugejeje tugomba ku exprime kameme tugakora egizame icyari kigoye nyine ni ayo mafaranga kugira ngo dukore egizame icyo dusaba turasaba leta n'umutekano nabo nta mutekano uhari kibyoroshe muri aka karere k'iwacu ka Minembwe twasaba leta kugira ngo izaturindire umutekano kugira ngo tuzokore egizame neza nta kibazo ndabashimiye abakobwa mu minsi ishize cyangwa se mu myaka yahushutse abakobwa bari bafite nk'agaciro gakeya kugira ngo bige bakomeze ishuri ariko ubu nyine umukobwa n'umuhungu barasa n'abantu bangana kuri ubu bararisha uko bigisha umukobwa niko bigisha umuhungu twese tumaze kuresha niko ko mubibona kubwanje jewe ishuri ndarikomeje cyane pe n'akangurira na bagenzi banje babona ko
nyina abakobwa bageze bagira imbogamizi zinshi bagashakwa bakavuga ngo hari tacunogira mu buzima akavuga ngo rekashakwe ariko ishuri kwiga ishuri nizo za mbere umuntu wize umwe karafata diplome yiwe yarangiza akabona akazi yanashakwa akagira ubuzima bwiza akabyara abana akabona icyo batungisha amasomo ni ngombwa ku muhungu n'umukobwa ubu nyine igihe cyakera niho abakobwa bataza biga ariko ubu nyine umukobwa kararangiza bakamuhangaje bakamuheza akazi nawe agakora kimwe n'umuhungu bumwe uri mu gusanga umuhungu ari utahukora ariko umukobwa ari ufite akazi nkaba nkanguriye bagenzi banje b'abakobwa ngo dukomeze ishuri kwiga ishuri ni ngombwa muri ubu buzima n'ubuzima buhabuza ubuzima buzaza buri imbere ntabwo bazaza ngo bashake umuntu utarize umuntu we baheze akazi ahubwo ko baraza bashaka umuntu wize kugira ngo ari we baheze akazi nkaba nkangurira bagenzi banje kugira ngo bakomeze n'ishuri rizagira icyo ritugezaho cyane ndabashimiye amazina yawe ndetse n'uko nawe uri kwitegura nje banyita ku izina rya Harerimana Shizirungu turitegura ikizame neza ku kazi rimwe turaciteguye kabisa twarize turiteguye kabisa nta kibazo ikigo cyane mwigaho ni ikihe twibira kuri Institut Kivumu mu iyi section section pedagogique hanyuma imyiteguro yanyu imyiteguro cyane cyane ni iyihe wabona nk'abanyeshuri ubu ngubu urabona iyo abakristo baje kwinjira mu kutanu baza basonesha amahuzu baza bagura ibirato baza bagura amapantaro meza mwe mwiteguye iki mbo twebwe twitegura ntabwo twitegurana kabaki na kabumbu twe twitegura na matiere turiga turi tayari kabisa ku bizaza byose tuzabikora nta kibazo urumva uri tayari kabisa namo uzi witeguranya amanota menshi kuzofata kuri iriya menshi cyane ko ndateguza hafi ngo muri 99 99% haburi imwe iyi mwizo kunanira kuye ku kuye ku ndabona nkangire niyo ntaza nshobora cyane ariko izindi zose ndabona ndi tayari kuzazikora hari ibibazo muba mubona imbere yanyu bishobora kuba buze wenda kuzingira muri kirakiza ibibazo ntizabura nkuko dufite umutekano mukeya hari amafaranga menshi badusaba muze nico kibazo dufite ariko dufite umutekano n'aya mafaranga abonetse ikizamini cyo tuzabikora ta kibazo n'amafaranga ya musabwa kuri buri munyeshuri $47 Mwosaba iki kugira ngo aya mafaranga biragaragara ko abyeyi bafite ubushobozi buke niki mwifuza kugira ngo mukore examen turasaba ko leta nyine yadufasha mu gushaka ayo mafaranga ikayadutangira kuko twebwe nyine ibyo twayashakamo ni nka muziko zanyazwe n'ibindi byose nyine turasenyerwa mu mazu urumva turaba deplace ntabwo tukiri mu mihana yacu turasaba kuko leta yacu igira intege zikeya urabona nyine ntibi byifashemo cyane ariko turashaka nk'abakuru bacu nyine bari mu mahanga nk'uko arico badufasha nk'uko bakomeje bafasha bagenzi bacu ntibagomba kudutererana natwe bagomba kutuba hafi bakadufasha ndetse bakazafasha na bagenzi bacu nibyo koko nk'uko muvuye kubivuga ikizame cya leta igipindi cyacu cya mbere bakunze kwita dissertation ariko kiba kirimo ibindi byinshi giteganyijwe gutangira ku minsi 23 y'uku kwezi ariho nakazi rimwe icyo kizami cyarashitse hano mu minengwe turagifite twacakiriye aha muri biro yacu na kabiri ku minsi 17 nibwo caje ubu turagifite dutegereje ku munsi ugera ubu imyiteguro yacu yamaze kugushuha ubu deja manama ngira ngo nawe mwabibonye ko aha yakorwa buri mwanya mukanye na rifite na mana respecteur mu rwego rwo ku bwo gutegura nyine ico kizamu buryo kizagenda hagati aho rero tukaba twumva ikizame co turasira abantu bose turaba informa ko kiri hano mu minembwe nta mpungenge bigiteye murakoze umuyobozi w'ishami ry'uburezi hano kuri kimisozi miremire n'imisozi ya minembwe hanyuma n'iki gisabwe ku bana bari muri mwaka wa gatandatu bagomba gukurikiza cyane nta kindi gisabwe cyane ni bibiri mu bijanye n'abana mu kwitegura bakomeze basoma amakaye yabo bitegure barabyigishijwe tuzi ko umwaka wose ushize bahe biga matière izizani ya indivise bagende babyitegure shaka biri bareke kugira ubwoba ni examen ngazi jya baza bakora mu isomo nta kiki gitangaza kirimo ku mwana wize icongeyeho nanone tukaba tuvuga ko ikindi gisabwe ni amafaranga hari amafaranga leta izisaba kuri buri mwana kugira ngo yemererwe gukora examen ya leta ayo bita frais de participation buri mwana asabwe gutanga amadorari 42 n'igice
ayo mafaranga ni imwe mu makondisiyo ashirwaho na leta kugira ngo umwana abe yokwemererwa gukora examen bagende bitegure bateguze matière bazaja gukora ubundi banateguze nayo mafaranga kuko nayo arasabwe nk'imwe mu makondisiyo umwana afuza agomba kuzuza akabona gukora ikizame cya leta. Murakoze cyane. Hanyuma bamwe mu babyeyi twaganiriye bavuze ko aya mafaranga yaba ari ikibazo muri bo kubera ubushobozi bwabaye muri kano karere kanyuze umutambara muri imyaka irangiye. Mwebwe nk'ubuyobozi bw'ishami ry'uburezi, icyo kibazo mu myaka ishize ibiri hari uko diaspora ishobora kuba yarafashije bano bana, hari icyo mushobora kuba mwaraganiriye nabo kubwo gufasha bano bana? Ndiyo, ndatekereza ko icyo kibazo birumvikana, ababyeyi bafite ubushobozi buke pe bigaragara bitewe n'impamvu z'ibibazo byatubayeho by'intambara. Abantu benshi ni abanyage, abandi ni impunzi, biragaragara amafaranga arawutyo ni menshi cyane. Twagerageje kwiyambaza nako nsubira inyuma iyi myaka yashize, diaspora yagiye idufasha, yaradufashije umwaka wo hirya n'uyu ushize, ndetse bafatikanyije na mituwalite ya Kinshasa. N'ubundi uyu mwaka twagerageje kubisabisha, kugeza ubu nta gisubizo turabona gifatika, ariko turacyafite icyizere kuko baza baca umugani ngo uzugera ku itongo ry'uwakugabiye ukikanga, n'ubundi agiye kukugabira. Twarabasabye, turacyategereje, uretse ko iminsi yashize babaye banafite kugira icyo badufasha, nibabanguke babidukorere kuko hasigaye umunsi w'ejo n'iposho niyingaho. Nta munsi w'akazubu gihari, n'akazi rimwe abana ntibazemerwa mu isantere y'ikizame, abainspekiteri ntibazabakira batatanze ayo mafaranga. Hari ubutumwa mufite nk'abayobozi ku bana biga mu mashuri wa gatandatu ndetse n'ababyeyi bafite bano bana muri mwaka? Ubutumwa nta bundi ni ibyo twari tuvuye kuvuga, ubutumwa dutanga abana bagende bitegure kuzakora ikizame badafite ubwoba, ntacu bikanga kuko barinze. Turabizi abarimu bakoze akazi barigishije, ababyeyi nabo uruhare rwabo mu guteguriza abana iki kizame no gushaka ayo mafaranga. Mu gihe aya duhaye dusaba yoboneka, n'ubundi nimba hari abazaba bayatanze bazayagarurirwa. Abazaba batarayatanga ayo ngayo azashirwa mu mwanya wayo, kandi niba atanabonetse ni uguteganya atanabonetse babe bayafite n'ubundi bayatanze kugira ngo abana batazaje guhomba ikizame. Hanyuma ko mwavuze ngo aya mafaranga ni kondisiyo, hanyuma uzahita azayabona nkuko tuvuye kubivuga, kano karere kabugaragaye kuko harimo ubushobozi buke, icyo muragiteganya gute? Bo icyo biragoye kugira icyo nkivuga ubu nyine, kubera kuko uko amategeko y'ibyacu aba yubatse apanze, njyewe nk'umuyobozi nserukiye ministre wa education, simba ndi mubahe bajere centre, akazi kaje ni ugusuperviza. Icyo kibazo kizigwa n'abayoboye centre y'ikizame, bazaba bahari aba inspecteur bazamenya icyo bari bukore ku bana babuze amafaranga. Hari igihe bizaba ngombwa bakababona birukana, icyo nacyo igihe kimwe tuzaba tukibona. Hakaba n'igihe wenda bitewe n'umubare wasigaye uba yari mukeya paraporo n'abishuye, bakaba wenda nk'uko tukiri kuri sesiyo ya mbere bakaba bobagirira imbabazi bakazazishura kuri sesiyo ya nyuma. Nicyo gituma mbabwiye ngo ntacyo nokivuga ubu, kubera kuko ni kiri muri competence ya chef de centre na adjoint wiwe, bazaba bahe baje centre, tuzareba uko bizagenda kuri uwo mwanya bikurikiranye n'ababuze amafaranga uko bangana. Umuyobozi w'akarere w'uburezi mu karere k'imisozi miremire ndetse n'imigufi, turakushimiye mwaranje mutubwiza amazina. Amazina ni Paul Ruhanga Bigango. Umurage TV.